Yes, reka mbashimire cyane mwese mudukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Ibyamamare TV. Nizere yuko mukomeje kumererwa neza, nizere yuko mukomeje kugubwa neza. Ndashimira buri wese wakoze subscribe. Nawe rero utarayikora, uyu ni umwanya mwiza cyane wo kureba aho ngaho hasi hari buto y'umutuku yanditseho subscribe, nuyikandaho ugakanda no kunzogera byegeranye. Ndizera ntashidikanya ko uzajya uhita ubona amakuru yacu uri mu bambere. Kuri ubu ngubu rero, inkuru ngufite cyangwa se inkuru nakubwira ni inkuru iri kuvugwa cyane hano mu Rwanda. Ni umukobwa witwa Uwase Raisa Vanessa. Uwase Raisa Vanessa rero ariho aravugwaho iki? Uwase Raisa Vanessa aragira ati hari ikintu nicuza mu buzima bwanjye. Icyo yicuza ni ikihe? Uyu mukobwa rero ngo ikintu cya mbere yicuza nuko ngo hari umuhungu yagiye kwerekana iwabo amwerekana atabikwiye. Nicyo kintu yicuza mu buzima bwe. Uwase Raisa Vanessa yahishiye ko yicuza kuba yarigeze kugira amahitamo mabi cyane yatumye yereka umubyeyi we umusore utabikwiriye, ndetse anahishura ko ibi byamwigishije kugira amakenga no kwitonda mbere yo kongera guhitamo umusore yakwizera mu rukundo. Ibi ni ibintu yicuza cyane kugezana n'izi saha. Ese uwo muntu yerekanye atabikwiye ninde? Turabizi hari abasore benshi uyu mukobwa yagiye akundana nabo, harimo nka Mugabo Orvis wahoze mu itsinda rya Active. Miss Uwase Vanessa yabaye igisonga cya mbere cya Miss Rwanda mu mwaka wa 2015. Uyu muri iyi minsi ari mu bagezweho cyane ku mbuga nkoranyambaga kubera inkuru z'urukundo rwe n'umugabo w'umuherwe witwa Puti Kubaru uherutse kumwambika n'impeta. Uyu mugabo rero Puti Kubaru uherutse kumwambika impeta n'umugabo wo mu gihugu cy'abaturanyi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu mukobwa yahishiye ko mu buzima bwe ikintu yicuza ari uko yigeze kwereka umubyeyi we umusore nyuma akaza kwisanga yaribeshye cyane. Ubwo yahaga umwanya abakunzi be nibamukurikira muri rusange nge ngo baganire, Miss Vanessa Uwase yasubije ibibazo byinshi yabazwaga n'abamufiteho amatsiko. Yavuze ko yicuza kuba yareretse umubyeyi we umusore utari we bitewe n'uko amahitamo ye yari apfuye. Aha akaba yari abajijwe n'umwe mu bamukurikira ikintu yicuza mu buzima bwe. Uyu mukobwa rero yagize ati hari uwo neretse mama atabikwiye, ariko amahitamo yacu mabi atwigisha kwitondera ayo mu gihe kizaza. Uyu mukobwa ntiyigeze yerura ngo avuge umuntu icyo akora, yavuze ko ari cyo kintu yicuza mu buzima bwe bwose kugezana n'isaha. Muri iki kiganiro kirekire, Miss Vanessa yabajijwe niba Olivis ari we musore bakundanye bwa mbere mu buzima bwe. Asubiza wari umubajije iki kibazo, akaba yahishuye ko mbere y'uwo musore bakundanye muri 2016 yari yabanje gukundana n'abandi babiri, ndetse buri umwe bamaranye imyaka ibiri. Aha ngaha rero yavugaga yuko Olivis atari we musore yakundanye nawe bwa mbere. Uriya ngo mbere ya Olivis uyu mukobwa yari yarakundanye n'abandi basore bagera kuri babiri. Amahitamo mabi rero yagize wahyumvise ngo nuko yagiye kwerekana umusore utabikwiriye amwereka mama, na n'ubu ngubu icyo kintu aracyacyicuza. Aha ariko kandi yabajijwe n'abamukurikira ikintu akundira umusore wamwambitse impeta. Uyu nguyu ni wa muherwe nakubwiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri RDC. Uyu nguyu wamwambitse impeta mu minsi ize. Aha ngaha rero uyu mukobwa wabaye inyama wabaye igisonga cya Nyampinga w'u Rwanda yagize ati ni byinshi biragoye guhitamo kimwe, ariko muri rusange nkunda ukuntu yicisha bugufi kandi ari umunyakuri.
urabyumva akunda uburyo yicisha bugufi kandi ari umu nyakuri niba rero namwe mujya mukurikirana uyu mukobwa ku mbuga z'inkoranyambaga mujya mubibona aho abari kumwe n'uyu mugabo ubona yuko banezerewe cyane bafite amacupa ya Hennessy za GMB ubona bameze neza cyane kubona yuko urukundo rwabo y'abantu giye kurirebera ku mbuga nkoranyambaga ubona yuko urukundo rwabo ni moto moto ni fire band Miss Rero Uwase Vanessa muri Nzeri 2019 yambitswe impetwa meta ni impeta naga ari impetwa yambitswe impetwa oya impeta n'uyu mugabo witwa Puti Kubaru ukomoka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko nari nabikubwiye yamusabye yuko yazamubera umugore undi nawe nta kuzuyaza yahise byemera aravuga ati yego cyangwa se yes Mugiswahili nago nzi ukuntu babivuga ariko ngiye kwidefenda menye bavuga ngo ndiyo uyu mukobwa rero yahise abyemera atazuyaje aravuga ati wa mugabo we w'umuherwe nta kibazo rwose wambera umugabo nanjye nkazakubera umugore ibyo rero ibyo birori kubabibonye kubarebye amafoto neza Ibirori byabereye mu bwato bunini cyane ntago nzi neza ahantu bari bari cyo gihe ariko icyo wabonaga wabonaga ari ahantu mu bwato ahantu hagati niba ari mu nyanja niba ari ku nkengero z'inyanja niba ari ntago nabimenya gusa icyo nakubwira nuko icyo gihe iyo mpeta uyu mukobwa bayimwambikiye ahantu bari mu bwato ntumbaze ngo ni mu nyanja cyangwa se wasanga ari no mu kivu ntawamenye nubwo ateruye ngo avuge umusore yibesheho akereka umubyeyi we nyamara atarabikwiye bamwe mu bamukurikira uyu mukobwa batangiye gutekereza ko ari umusore witwa Olivis uyu nguye Olivis rero numwe mu basore bagize itsinda rya active rero ni sore ni itsinda ry'abasore bazwi cyane hano mu Rwanda baririmba ndetse bakaba bazwiho no kubyina nyuma yuko rero uyu mukobwa atandukanye na Olivis ntabwo yongeye kwerura ngo yemeze ko ari mu rukundo nubwo yavuzweho gukundana mu bihe bitandukanye n'abandi basore benshi cyane ahangaha navuga nka Tracy na Pasi baririmba mu itsinda rya TNP abangaba nabo bavuzwe mu rukundo n'uyu mukobwa ariko ibi byose uyu mukobwa yagiye abihakana nyuma rero mu mwaka wa 2019 nibwo yaje kutwereka uwo bari mu rukundo atwereka uyu mugabo w'umunyekongo n'umugabo bivuga yuko ari umuherwe acukuza ngamubuye agaciro hariya muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ubu ngubu rero niwe bari kumwe niwe bari kuryoshyanya niwe bameranye neza uyu mukobwa rero icyo nakwibutse cyo ku bantu tutatangiranye uyu yabaye nyampinga cyangwa se yabaye igisonga cya nyampinga w'u Rwanda mu mwaka wa 2015 n'umwe mu bakobwa bavugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga n'umwe mu bakobwa bagiye bavugwa cyane mu by'urukundo ariko ubu ngubu afite umugabo wamaze kumwambika impeta uyu mugabo yamusabye ko yamubera umugore ndetse uyu mukobwa nawe arabyemera aravuga ati yego uyu mugabo nk'uko nabikubwiye yitwa Puti Kabaru nuwo muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Ayo rero namwe mu makuru yavugwaga hano mu Rwanda iyo ni inkuru y'umukobwa witwa Uwase Laisa Vanessa numwe mu bakobwa batajya bihurira cyane numwe mu bakobwa bakunda kugarukwaho cyane muri showbiz ya hano mu Rwanda. Reka mbashimire cyane mwese mukomeza kudukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Ibyamare TV. Shimire buri wese wakoze subscribe. Nawe rero niba utarayikora reba ngo hasi hari buto y'umutuku yanditseho subscribe no ikandaho ugakanda no kunzogera byegeranye ndabizi neza ntashidikanya yuko amakuru yacu uzajya uyabona uri mu bambere amakuru yacu nakagaruka reka nshimire mwese mukomeje kuryoherwa n'ibihe turimo ndetse n'abari n'abataryohewe nabyo kuko buriya ngo akaje karemerwa namwe reka mbabwire nti pole sana abari kubona icyo kurya icyo nabisabira nuko mwasaranganya n'abagenzi banyu batagifite iyi minsi turimo ni ibihe bidasanzwe ni ibihe isi yose ifunzwe turi muri lockdown cyangwa se buri muntu wese ari mu kato kugira ngo twirinde icyorezo cya coronavirus cyugarije iyi si nta kundi kugihashya rero atari ukuguma mu rugo dukaraba intoki kenshi cyane ndetse twita ku isuku iyo ku ntoki zacu reka mbashimire cyane amakuru yacu nakagaruka ciao ciao